Birinduka unayitunge hari inyuma. Amashyi n'impundu. Hari abantu benshi rero babona abantu batwaye inkoni batazi akamaro k'iyi nkoni. Tera intambwe wegera imbere, musore. Tera intambwe wegera imbere. Tera intambwe ebyiri, hindukira urebe hano. Ugiye kudeployinga aba bantu bose baje bagushoreye. Urakoresha inkoni gusa kuko ntabwo ushobora kwicara abantu baje bakugaragiye bagihagaze. Ugiye kujya ukoresha inkoni, wewe runaka hariya, wewe runaka hariya, wewe runaka hariya. Nurangiza natwe turakwereka ibyicaro byaguteganyirijwe. Deployinga, ihute hariya, mutware, ihute hariya. Gira vuba, cunguza uri umwete. Komeza hariya, weho icara hariya nawe. Inkoni n'ikimaze, cunguza uburyo umwete. Wowe uradeployinga gusa. Aha, uretse itondoroshya, wowe ntabwo ugenda urebe neza neza byuzuye ku mutima. Ati maze mu kanya nunyurwa n'ubu butumwa ugaruke umbwire ko nagutumikiye neza. Ati simbuka ujye gusoma ubwo butumwa, beau-frère. Ati si byo se? Ati reka nanjye ncunguze uburyo umwete ndebe agapfundikiro gatera amatsiko. Yego. Ati rwose urakoze cyane. Ati reka nanjye nsimbuke njye gusoma. Ati reka nsimbuke njye gusoma. Simbuka ujye kureba hatagira hari abantu bandarika amaso. Nyaruka ujye kureba ubwo butumwa. Yego. Ati ubwo butumwa, ati hoya, ati ndarebye, ati nsanga yaba ari ruswa, ati ishobora kugenda mushiki wanjye ukamutwara, ati ngasigara iheru heru. Ati hoya rwose, ati aka gapapuro ni gatoya, kereka ari igipapuro kinini. Ati ubutumwa burimo ndabona rwose nabusoma mu gihe gitoya. Parrain ati urabizi se? Ati oh, ati uzi ko yaba ari uwa nini wamuteganyirije koko atariyo? Ati burya amaso nuko nta kundi nyine tuba duhugiranye. Ati reka ndebe koko. Ati nibyo. Ati shyikira. Yego. Ati noneho, ati buriya ikirimi gisa n'igisabiri nk'igisigati. Ati egera hino nkwereke. Ati noneho uru rupapuro rwo rurakomeye kandi rurimo ubutumwa bwinshi. Ati genda ubusoma ubu ngubu, kandi nusanga ibyo nakwandikiye bitakunyuze ugaruke twongere tuvugane. Umuhungu ati nibyo. Ati urakoze. Ati ntureba, ati reka njyewe narize, ati ndanaminuza, ati buriya ibaruwa yari ngufiya nyisoma byihuse. Ati bw'umpaye iyi mvaho reka nyisome. Ati kansimbuke njye kuyisoma maze ndaza nkubwire. Ngaho rero Jean Claude atsinze icy'umutwe mu muha amashyi n'impundu, arasobanutse, atsinze. Ati reka niramushyirize umukunzi. Macenga ngo yewe yibagiwe ntiyajya, ahubwo atangira kurota agatoki ku kandi mwicaranye. Yantumye ngo nkubwire ko gukunda, ngo aka karirimbo ndirimbana kawe, mu bibi no mu byiza azagukunda, ngagufite ku mpembero z'umutima. Wowe w'intege zigenda isura, wamutwaye uruhu n'uruhande. Koze cyane rwose. Nzarurinda byose ijyana. Murakoze. Joseph, egera hano imbere. Imvura. Maze dufashe. Yego, bwana Anastase, mbega muraho, mukomere cyane, twari tubakumbuye. Wegeye imbere ukampobera, ariko byarushaho kuba byiza rwose ko nari ngukumbuye. Mukomere, mukomere. Bazwi ni amahoro, ni amahoro. Natwe turi amahoro. Nuko muriho mwisanga? Tumeze neza. Turabakiriye. Muri bazima. Tubahaye ikaze rwose. Murakoze cyane. Muri uyu muryango mugari, Yego. umuryango wa Budoni. Yego. Turabanezererewe. Turishimye natwe. Bityo rero iyo tunezererewe. Basabe bakomeze batere intambwe hano. Abo basore, tere intambwe rwose zoroheje, oroshya. Bakwegereho gatoya, mukomeze hano gatoya, mukomeze mutere intambwe musanga ahangaha. Reka rero nsabe abaterurandoha, mvugire rimwe bumve kabiri, baze hano, begere hano imbere, maze umusaza Yosefu atwakirire abashyitsi. Mushyire mu ntami, mutamure vuba, muturebere urukiza maze muyikize urugori, mucunguze uburyo umwete, muze ahangaha kugira ngo Yosefu atwakirire abashyitsi. Reka nsabe rero abo bantu aho bari, mvuge rimwe banyumve kabiri, mucunguze uburyo umwete, kuko umwanzi w'igihe ari amasaha. Bashobora kuba ari batanu babura. Nakomeza hirya, bakomeze. Weho wari uriyo mu Kinigi se? Weho ntabwo wari uriyo mu Kinigi? Kugira ngo babajyane. Weho wari uri he? Papa. Siranse y'Imana, ibintu byose by'abakogoto batari abahinyoro. Reka rero nsabe abaterurandoha, mvugire rimwe bumve kabiri, baze hano, begere hano imbere, maze umusaza Yosefu atwakirire abashyitsi. Mushyire mu ntami, mutamure vuba, muturebere urukiza maze muyikize urugori, mucunguze uburyo umwete, muze ahangaha kugira ngo Yosefu atwakirire abashyitsi. Reka nsabe rero abo bantu aho bari, mvuge rimwe banyumve kabiri, mucunguze uburyo umwete, kuko umwanzi w'igihe ari amasaha. Nimuntenguhe rero, mukubite rubanda mubaduke, kugira ngo tubadukane ishema n'isheja, tuhacyane umuco n'ishema ridashengura abatubona, ahubwo dukomeze dushengerere dushyenga. Inturire barambuza, warababujije, ntabwo ujya wakiriza abantu inturire, ahubwo ubakiza umutsama, inzoga y'umutsama kuri hogorora. Rero umwana wagiye ku rusenge arimo arabitunganya mukirigita murya, rero rwose wakomeza kuwuvanga byoroheje, dusaba umuntu urimo uyikuraho urukoma kugira ngo akomoze vuba, batwakirire abashyitsi. Murabizi neza, inkangaza, inturire n'umutsama kubihogorora biratandukana, murabizi ko bigora, kandi iyo idahogewe hejuru ku rusenge burya ngo ntago ishya neza. Amazimano duha abashyitsi rero ni amazimano yuje ubwuzu, koze cyane rwose, murakoze. Yosefu, egera hano imbere maze udufashe. Yego, Bwana Anastase, mbega muraho, mukomere cyane, twari tubakumbuye. Wegeye imbere ukampobera, ariko byarushaho kuba byiza rwose ko nari ngukumbuye. Mukomere, mukomere. Bazwi ni amahoro, ni amahoro. Natwe turi amahoro. Nuko nuko muriho mwisanga. Tumeze neza. Turabakiriye. Muri bazima. Tubahaye ikaze rwose. Murakoze cyane. Muri uyu muryango mugari. Yego. Umuryango wa Budoni. Yego. Turabanezererewe. Turishimye natwe. Bityo rero iyo tunezererewe abashyitsi ntitujya tubakiza amagambo gusa, tuba dufite ibyo kunywa, Mpore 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 mpore. tukagira ibyo kurya. Nkaba ngira ngo rwose tukwakirize ikinyobwa maze utsirike iki cyaka, dore ko kitajya gipfa cyo gatsindwa, uretse kugitsirika. Burya gipfa ari uko nyiracyo ngo yapfuye, yatashye. Ariko ni ukugitsirika kikaba gicuramye. Nibyo rwose. Bityo rero nkaba ngira ngo rwose tukwakire. Murakoze. Maze mugotomere, mutsirike icyo cyaka. Ariko tugire dutya ku buzima bwacu. Gutomera. Gotomera rwose. Amashyi n'impundu rwose. Yarurengetse. Yatinze kukamaho. Yego. Niko. Ubuki bw'iwanyu. Yego. Ko rumva buryoshye cyane. Buraryoshye. Ubuki bumaze nk'imyaka ingahe buriya? Burya kuko buba burimo icyatsi cyitwa umutsipfu kiva hariya umukepfu mu ishyamba. Yego. Tugashyiramo zikavoma no mu makawa. Urwo ruvange rero rutuma buryoha bukarishye. Inzuki z'iwanyu zirahova cyane. Zirahova cyane. Zarangiza zikajya no ku mazi hepfo hariya. Nuko. Yego. Nukuri pe. Kanongere numve. Ongera wumve. Musogo. Acurure wacu ntango zirahari. Yego. Berengetse. Sawa rwose mba imeze neza. Nuko noneho muca akabogi. Murakoze cyane. Yego. Komeze mu gutomere. Nuko. Yego murakoze. Abasaza rero batuganiriye neza. Ubwo batahe. Natwe dukomeze n'igitaramo cyacu. Murakoze cyane rero Anastasi. Ndakumva. Unushira akanyota. Kwa runde mbuje ariko ushaka kumbwira? Nta kibazo rwose. Nta kibazo. Nakwegera. Mwaduhaye ikaze. Yego. Muduhana karibu kandi natwe twabyishimiye. Nyakubahwa Joseph. Mu minsi yashize twaje kubona ubutumire buturutse kwa Budoni butumenyesha yuko uyu munsi muzamutaramye mutegura ingengo y'imari y'uyu mwaka utaha 2027. Hanyuma natwe turavuga tuti ntabwo twaza imbokoboko. Umusaza Bibutsoze Vincent adutuma turi sibo ingari cya mwabonye, ati mugende musubize Abudoni kandi mumumpfunyikirire n'ikibindi cy'ubuki kugira ngo bakizane bashyikirize, kugira ngo muri gitaramo dukomeze utarame tumeze neza tuguwe neza. Kandi ngira nti nimubona bishoboka muraza kuduhereza umwanya kugira ngo natwe tugire icyo dutangaho igitekerezo kuri uyu munsi, kugira ngo tubagaragarize urukundo n'urukumbuzi dufitanye, maze dutarame agati gaturike. Ntacyo bitwaye se? Iki kibindi rero uko mukibona cyateguwe gitegurirwa ahantu kure, turagitereka, cyari giteretswe imyaka 6, tuvuga tuti tuzagishyikiriza mu rugo rwa Budoni maze nabo bagishyire muri kagondo hamwe n'izindi bateretse, hanyuma tubone dutaramane. Ngira ngo mwadushyikiriza umusaza Abudoni mugatereka muri kagondo hamwe n'izindi mwateguye uyu munsi. Ubwo bugugu bw'amashyi mu izina rya Yesu ndabibiyamye. Muze hatarakomeza hari ibintu bitatu bishimisha abantu kandi bitajya bigora uwabitanze. Icya mbere ni ugukoma amashyi ushimira umuntu uvuze neza. Icya kabiri ni ukuvunjira umuntu amafaranga agusabye serivisi uyafite ntacyo bihombya. Icya gatatu ni ukubyura umuntu ngo urakoze. Ibyo bintu twese turabikunda kandi turabitunze, n'ubitanze ntigeze ahomba. Ngaho amashyi muyongere, amashyi y'inkewe rwose, ibyiza mubiha amashyi. Murakoze kuko mukiza ubugugu kandi ntimwongere kubugira. Muzehe, reka dukomeze dusangire ijambo. Nasita. Karame. Ndagushimiye ku butumwa usohoje bwa bibutsoze. Yego. Aba bahungu bawe nabo basogongeye cyane. Ewe. Bari uko ari iri zuba. Oya, ni ugukuraho urubiriro. Urubiriro barabizura, bakabizura neza, hanyuma urubiriro rukaza kuvaho, tukabahereza ubuki bw'umucyama rwose. Yego. Yego. Yego ahubwo. Iyi ni intwerero. Twabisa rwose. Nijye mu zindi. Nijye mu zindi. Murakoze cyane. Yego. Bityo rero ubwo dugume dutarame. Dutarame? Tugume dutarame. Agati gaturike. Agati gaturike. Me twizihiwe tumeze neza. Yego rwose.